Yesu ashimwe, mwaramutse. Imana ishimwe. Gusenga mu gitondo nta cyiza nko kubyuka ugasenga, nta cyiza nko kubyuka ukajya imbere y'Umwami w'Imana, ukajya imbere ya Yesu, ugapfukama, ukamuramburira amaboko, ukamuririmbira, ukamuramya, ugashyira izina rye hejuru, ugashyira icyubahiro cya Yesu hejuru, kandi ukamamaza ubuntu bwa Yesu, ukagira icyo watuye ku munsi wawe, ukagira ijambo ushyize ku munsi wawe, ukimura ibindi byose byari biriho, ahubwo ugashyiraho ijambo ry'Imana. Icyo yavuze ntigihinduka, kirakora, cyangwa se Uwiteka aragisohoza. Imana ishimwe, Data wa twese yamamare, amen. Reka rero turirimbire Imana. Nta cyiza mu gitondo nko kubyuka ukabyukana indirimbo, ukaramya. Imana ishimwe. Ndi gufashwa n'urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana nirwo rugize ibintu byose byose. Twahawe Yesu kubera urukundo. Imana yaturemye kubera urukundo. Haleluya. Ingo ziriho muri iki cyumweru cyangwa se muri iki gihe turi kwibuka gusengera imiryango, guhanurira imiryango, guhanurira ingo, gusengera ingo, abana, byose, umuryango, umuryango. Muri iki gihe turi gusengera umuryango. Umuryango ntiwabaho nta rukundo. Ni ngombwa ko habaho urukundo, kandi ni urukundo rw'Imana, apana rwa rundi hari igihe rurashira nako. Urukundo rw'Imana. Kuko Imana niyo yanatangije umuryango, byose bibera mu rukundo rwayo. Urukundo rw'Imana rurakomeye. Yesu yadupfiriye kubera urukundo. Rero numva urukundo rw'Imana ruri kumva, twongere kandi turutekerezeho, kandi apana kurutekerezaho gusa, ahubwo tunarushyire mu miryango yacu. Tugarure urukundo mu ngo, tugarure urukundo mu bantu, tugarure urukundo aho turi hose. Amen. Reka turirimbe. Rwa rukundo rwiwe, y'amaraso yiwe. Habakuki ibice 3, kuva ku murongo wa 18 kugera ku wa 19. Habakuki 3, kuva ku murongo wa 18 kugera ku wa 19. Reka dusome mu izina rya Yesu. Y'amaraso yiwe, rwa rundi rwanzanye mu rugo. Yesu ushimwe, mbura uko nduvuga ntangaye. Urukundo rwawe, rwa rukundo rwiwe, y'amaraso yiwe, rwa rundi rwanzanye mu rugo. Yesu ndagushimiye, mbura uko nduvuga ntangaye. Nkuramburiye amaboko Mana, ndahamya urukundo rwawe, rwa rukundo rwiwe, y'amaraso yiwe, rwa rundi rwanzanye mu rugo. Haleluya. Mbura uko nduvuga ntangaye. Urukundo rw'Umukiza, rwa rukundo rwiwe, y'amaraso yiwe, rwa rundi rwanzanye mu rugo. Mbura uko nduvuga ntangaye. Rwa rukundo, urukundo rwawe Yesu, y'amaraso yawe, yayandi yanzanye mu rugo. Yesu ushimwe, mbura uko nduvuga ntangaye. Yesu warankunze, rwa rukundo rwiwe, y'amaraso yiwe, rwa rundi rwanzanye mu rugo. Yesu himbazwa, mbura uko mbivuga ntangaye. Yesu urukundo rwawe nirwo rumpagaritse. Yesu urukundo rwawe nirwo runkomeje. Yesu urukundo rwawe nirwo mbyukiyemo. Yesu urukundo rwawe nirwo rwatumye witanga ku bwanjye. Yesu urukundo rwawe nirwo rwampaye ubuzima. Yesu urukundo rwawe nirwo rumvugira. Urukundo rwawe nirwo rumpumuriza. Urukundo rwawe nirwo nicayemo. Urukundo rwawe Yesu, haleluya, warumpaye, warankunze, urabinyereka, uramfira, umena amaraso yawe. rwawe ku musaraba kugira ngo mbabarirwe. Njye wari uri iyo hirya kure y'amasezerano, ungarura mu rugo, ungarura mu rugo. Icyaha cyari cyaransize kure y'Imana Data, ariko ungarura mu rugo kubw'amaraso yawe, kubw'urukundo wankunze, kubw'ubuntu wangiriye. Haleluya, haleluya. Rwa rukundo rwawe rukinkomeje, rukimbeshejeho, nirwo ngenderamo. Urukundo rwawe, urukundo rwawe, urukundo rwawe, urukundo rwawe rurenze, rurenze uko njye mbivuga n'akanwa kanjye, birenze, birenze ibyo mbonesha amaso yanjye. Ariko Uwiteka, wowe urukundo rwawe Mana nirwo rwatumye uduha Yesu. Wite ni urukundo rwawe nirwo tubumbatiyemo, Mwami, tukitwa abana bawe. Urukundo rwawe ruduhesha iyindi identité nshyashya muri Yesu Kirisito. Ndabigushimiye, wamamare Mwami. Iki gitondo ngushimiye urukundo rwawe, urukundo rwawe, urukundo rwawe, urukundo wankunze, urukundo, urukundo rwawe Mana. Ushimwe wo mu rukundo biracyashoboka. Ushimwe kuko wadukunze, dufite umugabane mu ijuru. Ushimwe kuko wadukunze, ntituzapfa, tuzabaho. Ushimwe kuko wadukunze, ntituzarimbuka. Ushimwe kuko wadukunze, udufitiye ibyiza. Ushimwe kuko wadukunze, hari ahandi utujyanye, hari ikindi cyerekezo, kandi byose ubikorera mu rukundo. Shimwa Gitare, shimwa, amamara none n'ibihe bidashira. Haleluya, haleluya. Mana, wumve ko ngushimiye kubw'urukundo. Uyu munsi ndavuze ngo ushimwe kubw'urukundo wankunze, ushimwe kubw'urukundo wadukunze uyu munsi. Yesu ushimwe, kandi ntirushira, ntirushira, kuko Yesu yabihamije ikimenyetso cy'amaraso. Ntirushira, ntirushira, ahubwo n'urukundo ruhoraho. Amen, amen. Uyu munsi rero reka duhanurire ingo, imiryango, wihanurire nawe ubwawe mu buzima bwawe. Amena. Ni icyumweru cy'ubuhanuzi, icyumweru cyo gutabaza Imana ikemure ibiri mu miryango byose, ibiri mu ngo. Turacyasengera imiryango, Umwami yamamare. Haravuga ngo, Zaburi ya 31:25, haravuga ngo: "Mwabategereza Uwiteka mwese mwe, nimukomere, imitima yanyu ihumure." Haleluya! Mwabategereza Uwiteka mwese mwe, nimukomere, imitima yanyu ihumure. Reka duhanure, duhanurire imitima yacu gukomera, gukomera muri iki gihe hariho impuha nyinshi, gukomera muri iki gihe umuntu arebesha amaso ibintu byinshi akumirwa, gukomera, dukomere, imitima yacu ihumure. Kaduhanure ihumure, ihumure, ihumure aho turi hose, ihumure, ihumure turarikeneye, ihumure, guhumurizwa, ihumure. Iri humure rigende rifatane n'umunsi wacu, rigende rifatane na buri kintu cyose cy'uyu munsi. Iri humure, bya bindi byazaga bibomborana, bituma umuntu ashaka kugira ngo abure amahoro, ngo bibuze umuntu amahoro, ngo bihagarikishe umuntu umutima. Oya, hari ihumure, hari ihumure, hari ihumure riva ku Mana, hari ihumure riva kuri Yesu. Ngo mwabategereze Uwiteka mwese, kuko dutegereje Imana, dutegereje icyo Uwiteka ari bukore, dutegereje imbabazi z'Imana, kandi mu buzima bwacu tugenda tuzibona, dutegereje guhishurwa. Haleluya, guhishurwa. Tugire ihumure, ntihagire ikidukura umutima, ntihagire ikitwibagiza icyo Imana yavuze, ahubwo duhumure. Reka dusenge Imana. Mwabategereza Uwiteka mwe, ukaba utegereje Uwiteka, humura, humura, azabikora. Amina. Humura, azabisohoza. Humura, humura, Uwiteka abishyizeho. Humura, mwabategereza Uwiteka mwese mwe, nimuhumure, nimuhumure, nimukomere. Komera, imitima yacu ikomere, nta joro ridacya. Imitima yacu ikomere, imiryango nikomere, ihumure, bazakizwa. Komera, humura, bazakizwa. Humura. bana bazahinduka. Humura, humura, turi humure, humura, birashobotse, birashobotse, kubera ko Uwiteka, iri ni ijambo rye ngo: "Mwabategereza Uwiteka mwese mwe." Wategereje Uwiteka, uramushaka, urasenga, ugenda umwinginga, uratabaza. Iki rero ni igihe Uwiteka akubwiye ngo: "Humura, komera, komera, ndi kumwe nawe. Komera, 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 komera." Uvuga ngo: "Komera runaka," ushyireho izina ryawe uti: "Komera mama Ebeneze, komera, Witeka muri kumwe. Komera, komera, komera." Nawe navuze ngo: "Komera, komera, Uwiteka muri kumwe. Komera, humura, umutima wawe nuhumure. Uwiteka ntabeshya, ntahinduka." Haleluya! Ntabeshya, ntahinduka. Icyo ndagisubiramo: Uwiteka ntabeshya. Ndi umugabo wo kubihamya, Uwiteka ntahinduka. Amena. Reka rero dusenga Imana, duhanure ihumure abo twari dufite mu miryango bafite ibitumye imitima yacu ihaguruka ikagira ubwoba. Ibi byose Satani yaratumye tutizera, ibyari bitumye bishaka kutuvana mu gutegereza Imana, cyangwa se mu ngo, mu bana, urubyaro, natwe ubwacu mu buzima bwacu, ibyo byose bivemo, kubera ko Uwiteka tumutegereje kandi ntahinduka. We si nk'umuntu ngo abeshye, avuga ngo: "Noneho ngo wari untegereje, ngo none ngo mbabarira narakererewe." Oya, ni Uwiteka ngo: "Mwabategereze Uwiteka mwese, nimukomere, imitima yanyu ihumure." Haleluya! Yesaya 41 avuga ngo: "Nimuhumurize abantu banjye, nimuhumurize abantu banjye." Yesaya 40 ngo: "Nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize," ngo niko Imana yanyivuga. Yesaya 40 igice cya mbere. Wakira ihumure rero, wakira ihumure kuri uyu munsi. Buri saha y'uyu munsi yomatane n'ihumure. Papa, turagushimiye, turagushimiye ku bw'ihumure watuzaniye, turagushimiye natwe iri humure. Turahanuye ngo uyu munsi ugire ube mu ihumure, mu gitondo uyu munsi ube mu ihumure, mu gicamunsi uyu munsi ube mu ihumure, mu mugoroba uyu munsi ube mu ihumure, mu ijoro ry'uyu munsi habe mu ihumure, aho tugenda tugendane ihumure mu izina rya Yesu, kuko waduhumurije ngo: "Nimuhumurize abantu banjye." Yesaya 40, haleluya, umurongo wa mbere ngo: "Nimuhumurize abantu banjye." Urongera uravuga ngo imitima yacu nihumure muri Zaburi ya 31 umurongo wa 25. Ibyari biri gukura imitima nibyo, ariko twatuyihumure. Tuhanuye ihumure, ihumure mu miryango, ihumure mu ngo, ihumure mu bana, ihumure mu buzukuru, ihumure aho twashatse, ihumure aho tuvuka, ihumure mu bana b'abakobwa, ihumure mu bana b'abahungu, ihumure mu basore, ihumure mu bagabo, ihumure rifatane n'amazina yacu, rifatane n'imitima. Ibyari biteye ubwoba, ibyo byose bihunge, kubera ko ihumure ry'Uwiteka ryaje. Haleluya! Kubera ko ihumure ry'Uwiteka ryamanutse, iri humure aba ari ryo riganza gusa, ngo: "Nimukomere," ngo "mwabategereze Uwiteka," kuko dutegereje Uwiteka. Gutabarwa kwacu kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ibyiringiro byacu twabisize mu Uwiteka. Twizeye Uwiteka Imana ishobora byose, Eri Shadayi. Twizeye Uwiteka udahinduka. Niyo mpamvu duhanuye gukomera, gukomera, imitima ikomere ya Mwami, ubugingo bwacu bukomere, ibirenge byacu bikomerere mu Mwami, kuko Uwiteka ibyo turi kubonesha amaso, kuko ibyo turi kurebesha amaso byari bikuye abantu umutima ku bw'imiryango no ku bw'ingo, umuntu ntabone icyerekezo cy'ejo hazaza. Yes, génération y'ejo ntitubone icyerekezo cyayo, ariko wowe Uwiteka uvuze ngo nidukomere. Hariho icyerekezo kivuye mu ijuru, hariho ubuzima bushyashya bw'ingo buvuye mu ijuru, ko twamanutse tukagutabaza, tukaguhungiraho Mwami. Hariho ibyiringiro bishyashya, haleluya, bishya bishya. Hariho gukora kwawe gushyashya Mwami ku bw'imiryango, hariho kuganza kwawe. Urakoze kudukomeza Mana, urakoze kuduhumuriza, urakoze kutumara ubwoba, urakoze Mwami ko kugutegereza bituzaniye ihumure, bidutuzaniye gukomera, ko tutagikutse umutima, bitumye tubona ineza yawe, ko tutakivuye mu masezerano. Haleluya! Urakoze Yesu, turagushimiye ko uyu munsi wacu ugendamo gukomera kwawe, kandi natwe tugakomera, ko uyu munsi hakorekeramo gukomera kwawe, turi bubone gukomera, haleluya, ku Imana yacu. Izina ryawe nirihimbazwe. Urakoze Gitare, none n'ibihe bidashira. Amena. Amena. Shalom shalom, umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Mwibuke gukora subscribe, kandi umuntu wese agenda asenga gutyo umwami yamamare. Haleluya.